Benshi nagiye mbabwira nti ibi bintu murimo muratarataza inuma. Nayi babwiye mbere ngira ngo mujye mukurikira ibiganiro tuba twakoze mbere. Nabwe ni murimo muratarataza inuma. Babwira ibintu byitwa gusinyisha. Gusinyisha ukuntu ari ibintu bi daboro birimwe bihatu. Nabwe ni birimwe bihatu. Nabwiye ni burya ikintu cya mbere mugomba kuharanira cya mbere abantu bagombye kumenya iyi saha. Ntabwo umuntu uyamamaje rimwe, uyamamaje kabiri, uzi imyaka 30 ko ibintu byagiye bigenda, uzi abandi bari banagize gute kose uvuga uti uyu munsi ngewe ni ngewe wakora ibitangaza by'agatangaza by'akataraboneka. Ntabwo bishoboka. Ntabwo ni burya data yajyaga cyangwa se mama kera yajyaga batubwira bati bana bacu inkora gusa bibagara imigozi. Kuko ntabwo bacu najyaga mbona babagara imigozi. Niba handi bayibagara simbizi, niba ari uko babonaga, ariko ngo ari umugani mu Kinyarwanda, bahingaga ibijumba bikagira. Cyangwa se imboga inkora gusa zikabagara urwiri. Kubera ko urwiri burya ni ikintu kiri profu mu butaka, kiri hasi mu butaka hasi cyane, kirakurana. Kugira ngo umaremo urwiri mu butaka, ntabwo ari ukubagara harya hejuru. Urahinga neza, ukahinga icyo bita gutabirwa, ubutaka bwo hasi bukajya hejuru. Wamara gutabira, ubwire ukunguta usubira inyuma, ukunguta usubira inyuma, za mbaga ukazanye nazo zikunguta ukazanika, ugatwika kugira ngo rutazongera rukamera. Iyo ruhita ruzamuka rukaruta ya myaka, ni nk'imyaka bita cyura isuka, nako n'uzabihingwa bitaga za cyura isuka. Nazo warazihingaga, wamara guhinga bakagenda ngo ugiye kubagara za cyura isuka. Cyura isuka yabaga ifite amagi hasi mu butaka, ukibagarira uko waranduye twa twatsi two hejuru twa cyura isuka uri kubona ukihava ku kanya, kubera ko ifite hasi bibuto, hasi bigize, ifite ibintu bimeze nk'amagi, wajya kusoma bisoma bya cyura isuka byarushinze. Ubwo rero ni ibyo ngibyo abantu baba bagomba kumenya, bakavuga bati ese ikintu cya mbere ni amatora, cyangwa ikintu cya mbere ni uguharanira yuko ayo matora agomba kujya mu buryo, agomba kujya mu buryo akagenda neza. Henshi bari kuvuga bati rwose wumve n'ukuntu byanagiye, uzumve abantu bose bari muri ziriya mu kwiyamamaza, bose barashimaga bati rwose ibintu byari byiza, ntabwo bigeze batubangamira. Umva no komisiyo y'amatora FPR nayo pia byose ni FPR kamera burya ruringi party cyangwa isi ishyaka riri ku butegetsi muri rusange, iyo riri niryo riba riri gupanga ibyo bintu gutya. Tubahaye sekirite, tubahaye umutekano, mugende rwose mugire n'uwo bari butonore cyangwa se bari buhutanye, kubera bwa bwoba bw'Abanyarwanda azajya avuga ngo ni umuntu ku giti cye wabikoze. Hari umukandida wo kugisanye nabonye avuga ngo yagiye ngo niba ngo arimo ngo gusinyisha motari ngo umupolisi ngo arazana aramubresate, ariko ni ku giti cye. Oya, buriya rero hari abantu mu Rwanda umuntu afite ngo numvise ngo afite PhD, niba ari PhD cyangwa se niba ari ibintu nk'ibyo ngibyo, utazi imikorere y'inzego. Umupolisi iyo afite imbunda ari ku kazi, aba ari mu kazi k'uwamutumye. Ibyo bintu kuvuga ngo yabikoze ku giti cye, yambaye imyenda ya leta, afite imbunda, dabora ubanza urebe ibyo ngibyo byambaye, yabikoze ari mu kazi se ku giti cye. Biriya bintu ntabwo umuntu uzi ubwenge yagombye kubitekereza. Abantu bagiye rero nuntuwerekana ikibazo hano kugize kuki se yakujya kubonye kandi ufite ibyangombwa wahawe na leta, ari gukorera leta, none se ko yabikoze ku giti cye yarabihaniwe. Hari n'abandi, hari n'abantu numvise ngo barabakubise, ariko abo basinye ntabwo bigeze babivuga, ahubwo baje bavuga ngo ibintu byagenze. Biriya rero nibyo bigenda, babwire kuko wenda wabonye ntawe kwirukanseho, wenda ubonye udusinyatire, ariko hari ibindi bizasabwa. Nturi kureba ibihato byagiye birimo imbere y'amahanga, uzagenda uvuge ngo byasinga byari bimeze neza. FPR izaza ihita ivuga ngo gusinyisha byari byoroshye, ntawe babureshije kubera ko waje ubivuga. Nurangiza ati duri ati icyo nibo binaniwe, kubera ko nta bantu bafite, ntabo mufite nyine kubera ko mutuje ibisabwa. Hari ikintu nabonye mbabwira ngo ibintu byitwa ibihato muri biriya bintu, hari ibyangombwa wenda bashobora kugutuma. Hari igihe nigeze abantu bigeze kuvuga ati ariko wagiye ukiyamamaza n'ibiki. Yewe, mu by'ukuri nanagiye kwiyamamaza nk'umukandida wigenga, tuvuge nk'urugero, hari ibyangombwa wantuma sinirwe mbishaka. Gute komisiyo y'igihugu y'amatora
urwego rwa leta si urwego rwa rwakurirwa he ikute rushobora kugutuma ngo zana iranga umuntu cyangwa se nguzana cyangwa ngo cyukuta uhari ibyangombwa d'abord bagusutuma bitangwa na bitangwa na leta leta iri kugutuma ibyangombwa kandi ari yibifite igihugu kiri mu ikoranabuhanga kivuga ko cyateje imbere n'ikoranabuhanga none se kubera iki babigutuma barangiza bakajya niko batabigutuma ngo birangire aho ngo kubera iki bajya kuverify bishatse kuvuga ngo ubu bagakwiriye kubona amazina ya Mwizerwa Silva yitanze mu kandida wigenga kandida atanzwe n'ishyaka runaka ntibazana ibyo bihato bindi bakagomba kumenya bati niba ari muri immigration bakayibwira bati muduhereze ibyangombwa byo record z'uyu nguyu niba ari muri NIDA muduhere record ibigendanye n'ibyo uyu nguyu niba ari muri parike general mu biduhereze bati yo bakwirukansa ufite iminsi yo kujya gusinyisha mu turere hose kuzana ibyangombwa cyakora wende cyo kwa muganga aho kubera ko ibyo nicyo icyo n'ubuzima bwawe bwihariye hari ubuzima bw'umuntu yihariye ko kwa muganga cyane cyane ariko hari n'ubuzima bwite bw'igihugu uburi muri systeme y'igihugu baba bafite systeme yose yose kubera iki batihuza nayo ngo bajye baninjira amahubwo banarebe babizana banabizana bakagutuma ngo zagende ujya kubizana ikindi nanone mbabwira kuri ibi bintu bigendanye ngo umuntu ngo ntago turi buze kubireba ngo ntatuye ngo mu karere ngo kanaka ngo natuye ngo mu karere kanaka ngo basanze atari kuri liste y'itora ibi bintu bya systeme rwose mbabwiza ukuri aba bantu barimo ejo bundi ari umuntu aherutse guhamagara umudamu wanjye numva bambwira ngo niba ngo ari igitifu ngo wakagari ngo kahehe ariko sinamenya niba ari bari barimo utamenya ibyo bari gushaka ngo two turi ngo amubaje ati nijye ati niwe kanaka ngo turakubona ngo mu kagari ngo kanaka ngo kacyufu nitwigeze tuhatura nta n'uwigeze wibaruza yo ngo ari igihe ngo kubera iki byica ngo izina ry'umuntu rikava mu kagari kamwe rikajya mu kandi biba byagezemo bite ni bya bindi n'umuntu ashobora kwibwira ngo ndahangaha niho nzaga nkora n'ubundi yazajya muri nabati ntago turi kukubona aho ngaho ibyo byaje bigenda byiva kubera yo system hari ibintu byamananiza kubera iki neza kubera iki amashyaka ya politiki cyangwa se ibike byo bisaba ngo hasinye abakongresist ariko nabona bonye ari byo babatumye naje kureba mu ntonde nsanga benshi ari ibintu byinshi byagiye bibagonga turi buze kubigarukamo niba ari kubagonga cyangwa niba ari ibiki hari abantu no muri FPL inkotanye nabonye niba ari kujya berekane batari ikintu sinzi ukuntu ishyaka riri ku butegetsi naryo ryasanga hari mu bakandida mu rutonde rwatanzwe ngo hari umuntu utujuje ibisabwa muri abo bantu urumva ibyo bintu bigize okay ibi bintu rero nibyo turi buze kugarukaho nimuvuye ngo ndikubaniyega kubera ko mwagize ngo harabambwira ngo gerageza unanirwa ariko kunanirwa no kugerageza ariko reka mbabwire mu byukuri hari ukugerageza kudashoboka si byo se hari ukugerageza kudashoboka ntabwo d'abord ibyo uri kugerageza urabizi ahura urahazi ibyo uri gukora urabizi ubwo urumva ngo uzagerageza ngo kugenda ngo ati ngiye kwigana Yesu kugira ngo ngendere hafi ya ngo hejuru y'inyanja kuko ngo wabonye hagendeye ngo uzayitraverisa nta sezerano ufitanye nawe banza ugirane nawe isezerano bikwemerere ariko kuvuga ngo uzagira icyo cyizere ndumva bishobora kugora cyane please none turi hanga reka tuve mu byijuru ibyijuru tubihoramo reka turebe ibyahanga hatuze byahiriye nde bangahe d'abord system ihora ibabwira ngo kubasha mwebwe mushaka gukuraho ubutegetsi nta mbundi ikoreshejwe barabitubwira twagifashe bitugoye twagifashe biturashe none mwebwe mushaka gufata igihugu n'emporte kwa gutya gusa uko mwiboneye sorry he gutya uko mwiboneye eh waragize uti nta kibazo ndagiye hari n'uwavuga ati natwe itorero twarigiyemo ntawo tukora igisirikare bibira nawe giza ati twari kubira hasigaye munde hasigayemo abantu barababwira bati umukwe n'umugeni amafaranga yatangiye gukusanywa hashize igihe kireki ati bari gukora ibi n'ibi arakusanywa kubera iki kubera wowe cyangwa se nuko ibintu itegeko nshinga ryarahindutse yuko ari ugomba gukomeza d'abord urubanzure banza uburane cyangwa uharanire ngo ibintu bigombye kujya ku murongo mu buryo bumeze gutya na gutya amatora agombye gukorwa gutya turaharanira yuko ibi ngibi ntabwo amatora yateguwe mu ubu buryo byagenda gutya
ningabyaye ndavuga ngo kugira ngo ishyaka ngo ryandike kuri kandi kwa namukeba waryo hagombye ko ariho komisiyo yigenga nanone yo kuyandika ibyo nago bishoboka reka tubaye duhere ku mukandida wa mbere mubangiwe turibuka ibintu bimeze n'ubundi turaje tugenda tuza dushyiraho commentaire ariko icyo nongera kubwira abanyarwanda cyambere gikomeje no guharanira yuko hagomba kubaho uburenganzira no kwishyira ukizana erega ibindi kuvuga iyo mbwira abanyarwanda bamwe bati mwizera uri kubivuga kubera ko urwanya abari ku butegetsi ariko reka babwire yuko abari ku butegetsi ejo ntago bazaba buriho bazabuvaho none zabazavujyaho tuvuga ejo tubugiyeho tugakomeza muri systeme bari barimo ndakubwiza ukuri yuko FPR asigara iri muri opposition iri kuvanga ibyo ayo mategeko sinabivuze se ataye amategeko arabangamye kandi ariyo yashyizeho tuzaze twegize tukomereze mu mategeko mwari murimo tuzareho ko bizagenda tabora hari amategeko aza bigasaba ko azagumishaho umuntu kandi ari byo mwaje mushugunurwaye hi najyaga numva kera baririmba ngo ubutegetsi bw'umuntu umwe burarambiranye ngo batabara u Rwanda najyaga mbyumva kera bari kuvuga ku bwa Habyarimana imyaka reka tutangire rero twumve kandida batujuje ibisabwa naba bakurikira Barafinda Sekikubo Fred kuri listi yatanze za abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere urumva kuri Barafinda 12 muri buri karere icyambere bibanje kugira kumukubitira hasi nuko atujuje ibisabwa cyangwa se atujuje abantu 12 muri buri karere byagenze bite kandi bari no ku listi yitora yatwa okay uri kumva icyo kintu kuno gikaze noneho ntago yujuje abantu 12 muri buri karere mu turere kandi ntibari no kuri listi yitora yutwo turere ibyo bishatse gusobanura iki rero no kuvuga ngo niba ugiye kugira ugiye gusinyisha abantu muri mu karere bashobora ugomba kureba abo bantu niba bari muri kuri liste y'itora yo mwaho karere sibyo ukwara ni cyacyo nigeze kuvuga umuntu yahamagaye umudamu wanjye amubwira ngo ari mu kagari akanaka aranamubwira ngo ibi bintu bijya byivanga kwa rukugira niba ari cyo yaneka gakindo utame ariko icyo twara cyumvise ndatubifate nkuko yabitubwiye da nubwo wenda ntabyemeye gutyo bishatse kuvuga ngo ushobora gusinyisha umuntu mu karere kandi byaricanze atakiri mwaho karere yaragiye mwaho kandi urumva ko icyo kintu gishobora kubaho cyangwa bya system ukuntu ikora system sicungwa nande system icungwa n'abantu ushobora kureba ati abakandida bigenga barafinda yasinyisha aho ngaba bakagenda babivanga nyine bikazashiduka bitaraho ngaho ibyo bintu nibyo nakubwiye ngo biragoye niba bavuga bati dukeneye abantu 100,000 muri mu gihugu iki n'iki mu gihugu nk'u Rwanda bagombye kureba ati abantu d'abord basinyishije nkuko amashyaka yagiye uyo ikisinywa na amashyaka n'abakongresiste bakavuga bati ishyaka rifite kongwe none ni umuntu nawe agakenera umubare runaka abantu ariko batavuze ngo ntago ngo abutorerwa mu mwaho karere ibi ngi burumva ko bishobora kwivanga kugira ngo nibyo babwiye ngo bashobora kuza mu bihata hanga twagiye aritwo Nyabihu Musanze Nyagatare Kirehe Gakenke Rubavu Burera Rutsiro Bugesera Ngororero Gatsibo na Kayonza kuri izo listi hari ahari amazina gusa nta nomero z'ikarita ndangamuntu ziriho hari ahari amazina ni nomero z'indangamuntu ariko nta mikono ya banyirazo iriho urumva aho hantu hari ntuza bavuga ngo hari amakarita ndangamuntu hari hano hari amakarita yiranga muntu ariko nta mikono y'abagomba kumusinyira bariho urumva ngo hari abari babiteye isoni sorry gato mwihangane gato reka tubanze turebe ahantu neza icyo urumva ibyo bagiye bagenderaho
ati harahara agiye hari mikono ariko hatari nimero za kariteranga muntu harahagi uturere twinshi no turere nduba tugera muri tungahe barafinda taje ariko narone ikintu gitangaje kuri barafinda wenda tutanagiye kwibyo bintu nko kugeza isaha yabi nditwajyaga twirwa dukora twakoraga ibiganiro barafinda akavuga ati reka nta kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe urabona ko nta kintu bigeze bagaragaza kuri barafinda yuko afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe ngo ntibigeze babuvugaho ko hari ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe avuga hari niba ari uko barafinda nawe yahagurutse akirwanaho akavuga ati ngewe rero nta kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe mfite akagumya kwerekana ibingi bati ni impamvu ziri inyuma ya politiki none yisaha bati none ikibazo cy'indwara yo mu mutwe niba kihari ntawo zigihe yakiriye baramuvuretse ko unanareba byo ni n'amahirwe barafinda buri yagize amahirwe cyane Imana ikomeza kumuba hafi mwabonye ko n'ukuntu yari ameze babonaga ko kera yavugaga titira iminwe igira gutya kabona ari ukuntu yabyimbye ukuntu hirya no hino mu maso ari kubona ko kugeza iyi saha barafinda mwabonye ko ari nk'aba barafinda wa kera umutse umeze neza ubona ko nta kibazo na gitoya afite hano twari turi kuri barafinda Sekikubo Fredy barafinda Sekikubo Fredy hari abemerewe ntago abemerewe bo ndibuze kubagarukaho nyuma bahere kuri barafinda none hano hari obita Nyagatare Burera Nyabihu na Kayonza oni Diane Shimarwigara z'abamushyigikiye mu turere twa Huye na Gisagara ikarita ndangamuntu zabo ntizibaho hagaragaye kandi zimwe mu nomero zikarita ndangamuntu zidahuye n'amazina yabo yanditseho kuri listi y'abamushyigikiye uri kumva kuri Diane Rwigara urumva ubushize ngira ngo baravugaga ngo yasinyishije abapfuye Diane ndumva iyo ngiyo cyarajeho none bari kuvuga ngo amazina ntahuye na nimero y'irangamuntu reka twongere usubire mu gato abakandida batujuje ibisabwa naba bakurikira Rwigara Nshimyimana Diane mu mwanya w'icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko criminal record yatanze kopi y'urubanza mu mwanya w'icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko gisabwa n'amabwiriza ya komisiyo yatanze inyandiko y'ivuka kuri listi yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere kandi bari no kuri listi y'itora yatwo aritwo Kamonyi Gatsibo Gasabo Musanze Nyagatare Burera Nyabihu na Kayonza muri listi z'abamushyigikiye mu turere twa Huye na Gisagara ikarita ndangamuntu zabo izibaho hagaragaye kandi zimwe mu nomero zikarita ndangamuntu zidahuye n'amazina yabo yanditseho kuri listi y'abamushyigikiye urukumva kuri Diane kw'ibyo bintu bibiri bya mbere icyemezo cy'ubwenegihugu nkomoko icyemezo cyo kutafunzwe criminal code yavuga ibyo ngibyo byo ni ibintu baba bafite muri systeme byo utagakwira no kwirwa utuma umuntu kandi ari leta iri kubigutuma kandi leta iri kubigutuma ibyifitiye ibigendanye na mariste y'abamushyigikiye hangana byasanze basanze bamwe badahuje amarangamuntu niba byaragenze gute ntiwamenya kuko niba gusinyisha ibyo byose ntekereza ko wanga gusinyisha ufata irangamuntu y'umuntu ukandika amazina ye warangiza ugashyiraho nimero y'umuntu
ushyera ku mubare wa mbere iriya mibare yose yose ukayishyiraho ariko baravuga ngo ntago bahuje ntago mbega ntago bahuje amaranga muntu izina ntirihuye niranga muntu nikuti naso yara musinyishije yaba yarasinyishije iranga muntu yaba yarakoresheje iranga muntu itari kurebwa atasomye amazina ari kwiranga muntu ngo nasomena nimero za ziranga muntu urumva ibyo bintu buriya murumva bishoboka buriya aba bakandida bazatubwiraho ko niba barakoze verification cyangwa se barabashije kureba neza ibyo bintu ko nziko udashobora gusinyisha izina ry'umuntu utareba iranga muntu keretse wibeshye gatoya wenda ukibeshya nko kumubare ariko ugomba gusubira kuri wa mubare ukareba umubare wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane gutyo ukabireba neza ukabireba neza bitabaye ibyo ngibyo nibyo nyine navuze nti abantu bashobora no kujya muri sisiteme bareba ataba ngabo bagize gute bakagenda babivangazanga cyangwa babihindura yewe bakagira gutya cyangwa nuko nguko ariko nanone ikindi kintu nanone mbona kiba gikwiye ahari nuko bigoranye kugira ngo uzajye mu cyaro cyo gusinyisha wagombye no gusinyiye guhita afata fotokopi iranga muntu yawe ugahita cyangwa niba wafata iranga muntu ukayimufotorera mu gatuza kugira ngo uzarebe ko uwo muntu ari we wagusinyiye koko nawe ni ibi bintu birimo uduhato kubera ikintu bita sisiteme ndavuga ngo ibi bintu biri sisiteme bavuga ngo ni sisiteme cyangwa ibi sisitematize mu Rwanda ko babivuga urafata icyangombwa cy'ubutaka wagenda ugasanga hari undi muntu ufite ubwo butaka bufitwe n'abantu babiri urafotoza ubutaka warangiza uko wabufotoje urandi ugasanga umuntu yatwaye kimwe cya kabiri cy'ubutaka bwawe kandi nawe uba ufite ibyangombwa kubera sisitemu izi sisitemu ukuntu zimeze ibyo rero bigendanye no kuvuga ngo muri sisitemu ngo barasanga ngo bidahuye ibi bintu birimo ntuza birimo tena biteye ubwoba ariko nanone ikintu kibazwa ku byerekeranye n'amashyaka cyangwa imitwe ya politiki abakongeresiste baryo cyangwa se bemeye icyo mbona ni ugushingira ngo iri shyaka riremewe ntibareba ngo abaryemeye bo nibajya bareba ngo abaryemeye ni abanyamahanga cyangwa se ni abake icyo bareba ni icyo ngicyo hano twavugaga kuri Diane Rwigara ntiyasinyishije abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere 27 mbandaja n'uturere bitatu gusa yasinyishije yatanze ilisti y'abamushyigikiye mu turere dutatu twonyine ari natwo Gasabo Bugesera na Kicukiro uno bita mbandaja ariko nicyo kinano hano umuntu yibaza ntago vurema ntago hano bisobanura abakandida batujuje ibisabwa naba bakurikira mbandaja ntiyasinyishije abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere 27 no ku ilisti y'itorwa yarwo yatanze ilisti y'abamushyigikiye mu turere dutatu twonyine ari natwo Gasabo Bugesera na Kicukiro ngo tugaruke ibi bintu bishobore kuba byari bigoranye ibi bintu bishobore kuba byari bigoranye mu gusinyisha kugira ngo umve abakandida bose benshi kuko abaje kwemererwa no bita Mpayimana Philippe sinzi ko ahantu yaba ariko tujuru ni abantu bari muri leta ni abantu bigaragara nyine ko basanzwe n'ubundi ari abakozi ba leta Mpayimana Philippe mwibuke ko akora muri minu bumwe ntago undi ni Frank Habineza nawe ni umudepite ariko nawe turaza kureba mu mashyaka uko bimeze mu mariste batanze turaza kuhanyarukira turebe noneho ikindi nanone uri ni Kagame ntabwo ari kubura wowe n'umuryango cyangwa se ibyo ni nuza ariko umukandida umwe ni ukuvuga ko Mpayimana Philippe wo nk'uwo ari we warushije abantu ba Diane Rwigara narushije baba barafinda abantu niba wagize gute ariko ibingibi ahanini hari igihe njyamvuga hari igihe bareba bakavuga bati noneho nyuma tuzerekane yuko aba bantu batanagira n'abantu babasinyira cyangwa bitagenda gute
bigaragaze ko harimo igihato mugani cyangwa se byabindi barafinde yavuga ngo baragutuma hagutuma n'umutima w'urushisho mugani ushobore kuba byarababereye harusa ubu twabyita uko byabaye nk'umutima w'urushisho mugani nk'uko yabivugaga ariko biragoranye ikigaragara ariko icyo ngarukaho cyane cyane ni ibintu bigendanye na systeme bikwiye nabyo kujya birebwaho ngo umukandida wigenga sinzahandu kuna abakandida bigengaho batoranywa ariko kuvuga ngo ugomba kujya kuri umukandida wigenga ukamureba mu karere ka Kicukiro n'urugero nako uzagusinyira agomba kuba ari aho mu karere ka Kicukiro ni cya mbere uzagusinyira niho ikarita y'itora ye iri bazatorera ni cya kabiri inimero zirangamuntu ibintu nibyo mvuga ni ibintu by'inimero zirangamuntu abenshi urabona ko bamwe bavuga bati irangamuntu ntihuye n'amazina niba harabayeho kwibeshya mu kwandika bakandika nabi niba wenda bo bagiye batuma baragendaga akaba yamuzanira ibintu cyangwa se yabyiyandikira cyangwa se yagenda gute ntiwamenya amanyanga y'abantu ariko icyo mbabwira nuko ugiye kugereranya nk'umukandida we ubwo yigendeye ku giti cye akavuga ngo binsabe nzenguruka uturere 30 nawe ukwezi yaba kurangije ari umwe kuzenguruka uturere 30 kandi babigutwaye byinshi ba bintu birahenze niba mbona babwiye nti ibi bintu mu buryo bivunanyemo cyangwa se amprise bikakuvuna uzi ko uri kubagara urwiri kubagara imigozi ayo mafaranga abari ku navuga ntarabari kukukira igito wagombye kuvuga uti ngiye kanaka ntangije ikigega cyo gufasha abatishoboye cyo gufasha abakene cyo gufasha abantu bari mu kaga kitwa akaga abari mu kaga gutyo shyizemo aya mafaranga ni ibintu ushobora gutwara amamiliyoni menshi cyane ibintu usinyisha abutumye ugomba niba ari watumye ugomba kubaha amatike kaba n'induru nyinshi cyane bamo n'induru nyinshi cyane turi umuntu wo gusinyisha tunamurya ari naho hashobora no kwinjiramo n'abandi bantu ashobora kuza anakubeshya nyine kugira ngo bakwicire ibyo ngibyo babyice ikiba gikwiye nanone hari iyo byagenze kuriya niba bamaze gukora icyo kintu bakagenzura uko bakabona ibyo bintu bitari guhura no muri systeme icyo mbona kiba gikwiye niba bashaka ko abantu biyamamaza baba bagomba kubaho uburyo bwo gukosora nk'uko komisiyo y'amatora yari igihe ivuga ngo turi gukosora urutonde cyangwa se turi gukosora liste z'amatora gukosora agomba kuvuga bati ni ratrapage ariko yaba ari komisiyo y'amatora independent kuko ibi byo tuvuga baravuga ngo ni icyegeranyo cya mbere cyangwa se nabaje by'agateganyo bwa mbere buriya bira bizaba ndakuka ahubwo ari komisiyo independent yahagombye kuba yarashyizeho n'icyo ngicyo uzagira icyo azica kizagaragara ko kitarimo umuntu ashobora kwandika Nkizerwa Sylvain yamara kwandika inimero ya irangamuntu y'iberwa na 15 akibagirwa agira 18 n'urugero akibeshya ko kubishyizemo usanga atari ngewe akavuga ati dore aba bantu turi kubona bakababwira bati dore aya mazina mugende mukosora ya ngaya bagacishamo imirongo bakababwira ati mujye gukosora abangaba kugira ngo barebe ko abo bantu ibyo bintu bigenda neza baba bagomba gufata igihe cyo kuba koko niba bashaka ko abantu biyamamaza iyo ni komisiyo y'ikibyeyi iko yagombye gukora bo ikindi kuvuga ngo aba no uyo deuxième session cyangwa se icyo gice cya kabiri gishobora kuzaho ko kigasanga wa muntu baba nuko yabawuze nka mbandaje baravuga yuko atigeze abona abantu byo niba koko mbandaje yarabonye abantu mu turere dutatu gusa ashobora kuba koko yaraje ararukwa ventira wenda niba atarabaje kugera mu turere 30 hari nta wamenya kandi koko nawe yari yabivuze ati mwe muretse yarabwiye ati mwe muretse ibyo ubukandida kandi mbanda we ntigeze avuga yuko aje yaravuga ati tuje we yerekanaga tuje uko ariho umuntu yabiciriye amayera abanyamakuru ababwira ati ibyo murimo ni ibiki ubutegetsi bwarateguwe perezida uriho ni perezida ibiki ni ibiki mwebwe muri mu biki icyo atababwiye ni igiki hariya icyo atababwiye ni igiki mwahinduye itegeko nshinga igihe iki n'iki sari izi mpamvu zo ntabwo mwazumvaga hari ibyo umugeni ari gutegurwa ibyo byose murabizi nawe rero utabizi keretse utarabashije kugera gute
keretse utarabashije kugira icyo ushaka ko kubimenyaho. Aha rero twari tukiri kuri turacyari kuri icyo kintu cyane cyane kigendanye n'ibintu bigendanye n'amatora. Sinzi hano nabonye akantu kagendanye na n'urutonde. Sindana nabonye ahantu hagiye kagendanye n'urutonde, niba ari rwo niba atari rwo ndaza kureba neza, wenda tuzabimenya. Na hantu nakaguyeho gutya ni urutonde ndabona ruriho ibirango bya Komisiyo y'Amatora ya Repubulika y'u Rwanda, abakandida bemejwe by'agateganyo mu matora y'abadepite mu mwaka w'2024 liste. Hano rero iyiri ukuntu imeze, bahera nyine ku muryango FPR Inkotanyi n'indi mitwe ya politike harimo PDC, PPC, PCR, PSP na UDPR cyangwa se UDPR. Aya mashyaka rero harimo ese ko nari kubonamo Green Party hano umuntu uzashyizemo hejuru ko ntayibonamo, harimo PDC, PPC, PCR, PSP na UDPR. Hano rero barahera kuba ku nyandiko umuryango FPR Inkotanyi n'indi mitwe niwo baheraho. Hano ndabona hano bahereye kuri Ayinkamiye Speciosa baramanuka, ndabona FPR yari yatanze urutonde rw'abakandida 80 ariko kano karimo kanangaza hanga. Hano habanza ngo igitsina cy'umuntu mu bakandida bose nyine, nuvuga ko abakandida ubundi ukuntu biba bimeza no mu Rwanda nko mu mitwe ya politike bashaka bareba abantu bakavuga bati dufite urutonde rw'abantu babashyira ku rutonde, kandi imyanya babonye cyangwa se imyanya bahawe bahera ku wa mbere uwa kabiri, niba ari imyanya 50 ubwo bazagarukiriza ku muntu wa 50. Noneho rero bagomba gutoranya abo bakandida nabo mwabo bakandida nabo hari ibyo baba bagomba kuba bujuje bisabwa. Mw'ibi bintu bisabwa rero harimo umwirondoro we, icyemezo cy'amavuko, amafoto, kopi y'irangamuntu, criminal record cyangwa se icyemezo cy'uko yafunzwe cyangwa se atafunzwe, hakaza kopi hakazamo inyandiko y'ukuri, icyemezo cya muganga, icyemezo cya komisiyo ni icyongerwaho. Ese ko hano icyemezo cy'ubwenegihugu n'ibiki byose kubyo ngibyo batabigarukaho. Hano kubyerekeranya amashyaka. Hano harimo umwirondoro we, icyemezo cy'amavuko, amafoto, kopi y'irangamuntu, criminal record, inyandiko y'ukuri, icyemezo cya muganga, icyemezo cya komisiyo n'icyongerwaho. Nicyo ndi kubona hanga hano ni icyongerwaho nyuma, ariko nicyo gice ndumva cyongerwaho nta kirimo, ahubwo no kureba niba koko icyongerwaho niba nicyo bagomba ko hari kongeraho, niba ari cyo bazongeraho simbizi. Izi ni ntuzo ya mbere. Noneho ndabona muri FPR irayo inka Miss Speciosa, Nyabyenda Damien, Wineza Berine, Ndori yo bijya Emmanuel, wa Maria Veneranda, Karemere Emmanuel. Bo ndi kubona ino noza cyane, neke ya soyi ino noza. Aba bose kuza kuri FPR urabona ko ari yego kugeza kuri nimero 37 hariho bita Mukampunga Epiphane. Bya bindi byose byinshi ni yego, ariko hari aho bita oya habiri, ni ukuvuga oya habiri. Naho bita icyemezo cya komisiyo n'inyandiko y'ukuri niyo atabashije ahangaha gutanga. Ubwo rero urumva ibyo ngibyo buriya bazababwira bati mubizane, ariko sinzi ukuntu nibyo mbabwira ni ibi bintu, sinzi ukuntu biba bimeze. Ubuse FPR yatanze ibi bintu itari yamaze gucekinga ibintu by'abakongresiste bayo cyangwa se by'abakandida bayo.
biba byagenze bite hakaza numero 69 urukundo Marie Grace afite oya muri biriya bintu bigira biheruka ni icyemezo cya muganga kitemewe afite icyemezo cya muganga kitemewe ariko ni ntuza ni oya ebyiri zihera muri iki gice kihera kihera ni icyemezo cya muganga ni icyemezo cya komisiyo hakazo bita urukundo Marie Grace ngira ngo twamuvuze 69 hakaza uwa 80 ni icyemezo cya muganga kitemewe ni icyemezo cya komisiyo nawe n'utwo ngutwo abo bantu nkabanga ndi kubona niho harimo imituku bagenda bandikisha n'akantu k'umutuku hari ishyaka rero ngo riharanira kwishyira ukizana kwa buri muntu yo bita Parti Liberali naryo ndabona ririmo kuri nimero ya 8 se Parti Liberali bona bangahera ibona bangahe buri abageramora kuri nimero ya 8 harimo icyemezo cya muganga kitemewe icyemezo cya muganga kitemewe hakazamo icyemezo cya muganga kitemewe hakazamo n'icyemezo cya komisiyo oreho kubera iki cyemezo cya komisiyo n'icyemezo cya muganga cyagenze bite nono rero muri noza akazo wundi wa 19 bita Uwimana Jean Pierre nawe n'icyemezo cya muganga n'icyemezo cya komisiyo hakazamo Twagirayezu Gilbert icyemezo cya muganga n'icyemezo cya komisiyo nibyo nibyagiye bibura hakazamo Ugiraneza Alphonsine nawe ni woya oyebyiri ariko kwibaza amashyaka ko aba yagiye gutanga ibi bintu uzigiye bamaze barateguye ibi bintu hagomba kuba banabifite ngaho banaza abakandida kuko baratowe none rero Uwimana Emma hari icyemezo cya muganga kitemewe n'icyemezo cya komisiyo ibi bintu byo byagiye bibagora Akimana Virginie nawe nibyo ngibyo na Mukakimenyive ni benshi hano ndi kubona batabyujuje nabo na numero 39 Mukeshimana Mediatrice oya kuri ibyo bintu bibiri nibyo bintu bibiri byagiye biza icyemezo cya muganga n'icyemezo cya komisiyo hari gutera Claudine 40 na 45 bakuri yehe domatira oya hakazana Nyiraneza Serafine oya Nzeyimana rero akazana na Ntasoni Jean Claude n'utwo tuntu bagiye bagira kuko nibundi nta n'ikindi cyabagonga ahanini ahangaha icyemezo cya komisiyo n'icyemezo se komisiyo iki cyemezo itanga ni iki noneho rero PSD nayo ndabona nabo harimo ngo tuntu ariko muri PSD harimo bita Umuhoza wa 14 Diane Umuhoza hari criminal record datatanze nawe we niwe wanyuranyije n'abandi akaza n'uyu bita ibi iriba mbuto Rwema nawe nyagize ariko ni muri nomero za 50 hano se muri PSD babaha iki ntacyo kubyerekeranye n'abadepite ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Green Party ya bifite biroto y'umutuku gusa ariko umenya bazabikosora harimo intuza simbizi niba iri ari intuza finale iba atari finale hano hari benshi bavamo bataba barimo ho muri Green Party Ntezimana Jean Claude uyu nguyu wamaze kuba haraho icyemezo cya muganga ntacyo afite icyemezo cya muganga kitemewe uyu deja yaba yamaze kuvamo niba keretse niba azakizana nyuma abandi no Green Party uretse nuza gusa uretse wo bita Mawombe Karine abandi bose ikintu bita harimo nk'uyu nguyu wa gatatu ikizanye masozera inyandiko y'ukuri ntaya afite icyemezo cya muganga ntacyo afite icyemezo cya komisiyo ntacyo afite nuwa kane nawe nuko gashugireho nari nawe ni oya kuri bibiri bihera ibi bibiri niyo byagiye bigonga uretse muna no kumanuka kugera ku rutonde rwa 12 Mukeshimana Atanazi niwe ubyujuje gusa na Murenzi Jean Dodie niwe ubyujuje gusa none tukamanuka tukagera ku rutonde rw'abantu 50 ariko we uziko Green Party yatanze abantu 64 gusa ariko
none wari wita ngo bampire Jean Gisèle Léopoldine we nta n'ikintu na kimwe na kimwe yigeze atanga byose ni woya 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 ni ibintu byinshi cyane ndi kubona ahangaha hari n'uwo bita Nkuru Nziza Emmanuel nawe byose nta na kimwe yatanze n'uwo bita Dusabirema Olive nawe nta na kimwe yigeze atanga muri ibyo ngibyo sinzi ukuntu ishyaka riterura ibintu gutya yamara guterura ibintu rikajyana ibintu nta kintu muka kandi birizi kondisiyo ibi bintu biba byakozwe bite byagenze gute none rero ni ukuvuga uramutse baselegisiyoniye nonaha nk'iri shyaka rya Green Party iri ryobowe na Habineza Ntizimana Jean Claude ntago yaba arimo haba harimo uwo bita Mawombe haba harimo Mukeshimana Atanazi haba harimo Murenzi Jean Dodier ubwo bamaze kuba bangaye bamaze kuba batatu harimo uwo bita Mutoni Jeanne Darika harimo uwo bita Dusabimana Joseph na Nkuru Nziza Damien na Ingabire ni uri kuba barabo bantu harimo na Shimye Mukiza Theodomire harimo na Ndagumimana Jaime abo bonyine abandi bose 60 na bangahe ubwo urabona ko atari abantu bagera mu 10 baba bamaze kwemezwa byo byose no impamvu ari ntekereza urumva ko uyu uri imbere cyane y'abandi muri Green Party ntekereza niba atari uko Mawombe Karine n'ibindi bari vice president secretary general n'uba ari yungu yumva nawe ntiyaba arimo ikizanye ndumva abawunda abantu 10 na bangahe baba bari muri komite none rero ishyaka ntangarugero muri demokarasi nanga pedeye Musa Fazili niwe wa mbere harera imana Musa Fazili warabyurure byose pedeye uretse Ishimwe Grace pedeye ubona ko rwose ibintu byinshi ariko harimo abantu nkabangaye nabo muri pedeye bavu mu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 pedeye yabuze abantu ntago yabonye abantu benshi yatanze abantu 55 yeza ko ryashyaka ry'umugeri rero ryacu FPL yakunze karyijyanira mu nteka avuga ngo turabihereye muze ati ni mwebwe mbera kuri twemera mbera kuri PS igice cya FPL uretse abantu babiri bonyine ni babiri ndabona ruwo bita wa mudamu batwaye nyine n'undi mugabo aho ngaho ni nabo bari mu nteko abo barabyujije na kwijana ni nabo bari mu nteko ishinga amategeko ubu ngubu uri aba hakazamo n'undi cyakora naho Imana Atanazi ni nimero 5 ubwo ntibabaye batatu hakazamo n'uwa Mukiza Marie Claire ntibabaye 4 uwa gatanu akaba ari Twizera Imana Emmanuel uwa gatandatu akaba ari Muhire Crizo 7 Mbonimana Cecile 8 Twasaba Yezu Vedaste akaza 9 hari ndabona wa 9 wa 10 wa 11 wa 12 13 14 15 16 17 18 19 20 numwe na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 yatanze 80 ndabona uyu nguye yari yatanze 80 ye rera kuri ya FPL menya FPL yari yayongereye nayo bari bagize arabumva ngo pesi imbere kuri ngo hari mu nteko hari mu ntuza yangi byo twarabisobanuye murabizi uko baje kudutera imigeri bagamije kugira ngo baduhungabanye ariko icyo duhege yaranira imbere kuri ngazo muri kuzibona ngizi ziri imbere yanyu zazibabwira ziti igikenewe cyambere sa matora igikenewe cyambere nuko habaho ubwubahane ubwuzuzanye ubwumvikane ibyo byose iyo bibaye demokarasi ubundi amatora akaza rero twari twibereye mu byerekeranye na matora amatora mu Rwanda komisiyo y'amatora ari guteganywa ahangaha ibintu by'amatora rero birimo zagari nyinshi cyangwa se utubazo twinshi tugiye turimo abaturage bagenda batubwira mwagiye mubyumva ariko FPL nayo ikavuga iti ese amatora eti nta muntu twaka amafaranga ku ngufu ariko turabizi imisanzu uko yakwa ariko abacuruzi nibo babizi uko bimeze abakozi ba leta barabitubwira nabo arabavuga arabatubwira bati
badukase imishahara n'ibiki yacu ngo nibyo kujya mu matora. Ibyo ngibyo rero ateze ko aribo baduha akazi nyine, niba mubona aribo babaha akazi n'ubundi babisubiza ibyabo, abisubiza ibyabo. Kuza kubimbwira rero atari ko ntuzamvuge, tubivuga rwose mudutabare, turabatabariza mwana niyo kwitabara. Rega badafite akazi ni benshi, neza ubundi mutaka ariho nikako ni ibyo byose babakenera mu hagakora. Igihe cyose utaramenya guhanira umushahara niba ari uwawe, ubwo niba wawujyanye nyine ukabyemera, ubwo wabyemeye nyine bawutwaye, wirira rero reka bawutware ubwo bawujyanye nyine. Ubwo rero iyo babwira nditugwere gushyira hamwe abaturage bwimbye waraho baka icyatanu ujya guhinga imibyizi ibiri yo guhingira amafaranga kuzatanga ngo ubukwe bugende, aho baka icumi, aho baka ngahe, ubwo ukuntu ibyo bintu babiteye tubazo biba bitoroshye. Iyo niyo byita imihangayiko. Mbo hakazamo none ikindi kintu kitoroshye kandi gikomeye, n'abahinzi b'ibyayi n'abandi bose, ibyo byose urimo urumva ko ari ibintu bigize. Abemewe kugeza iyi saha bemewe nyakwemerwa ni bande? Abemewe ni uwo bita Mpayimana Philippe, ni Kagame Paul, ni Green Party Habineza Frank, toujours abari mu butegetsi bwite bwa leta, ubundi n'abari muri ya matora, n'abandi bakubitwa ntibatake cyangwa se bakagenda uko bitwa bakavuga bati twibwe, n'ubundi turi muri system, turasigasira ibyagezweho, turacyari kugendana nabyo. Ati hari inama n'ubundi tugitanga, n'ubundi izo nama n'ubundi mu butegetsi n'ubundi urazitanga kandi zikagenda, niyo mpamvu uzasanga ari akenshi ngira ngo tujye tubyumva nk'abo ngabo. Umwe akaza ati ngewe nshyigikiye ko habaho ibi ngibi, ndibuka ari muri manifeste ya Habineza kera, muri manifeste y'ubushize ku mwanya perezida yaravuga ati ngewe ninatsinda nzumvikana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, nzagirana ibiganiro na FDLR. Yarabivugaga muri manifeste yari iri, ariko ejo bundi yaje kongera kubisubiramo, ntiyaje abisabira imbabazi ati rwose nk'uko abyara mwese nzongera mu mbabarire n'aya manitse n'ibikinyi. Ubu ngubu rero ni ukuvuga ngo mu kanya gato uri muri manifeste, manifeste ko batari bayimufungiye icyo gihe cyangwa bagire gute, ariko ejo bundi yabise uhindagurika cyangwa se udahagarara kunuza uterekana ko ari opoza, ubwo uzavuga uti ko niba bimbwiye uwo duhanganye nawe nambwiye ati tucika tucya zemera. Ubu ngubu ni ubukenewe, tazaza ngo avuga ati mpagaze ku ijambo. Uwo bazabwira bati agiye kwiyamamaza hariya bakazana utwana two muri primaire twinshi cyane, yagera agasanga inzu twibereyemo, yaza akavuga ati amatora rwose yagenze neza, ndashima uburyo amatora yagenze neza, kandi ejo yari kurira ngo bamujyanye mu irimbi ngo bamwimye aho amatora aho agomba gukorera mitingi, ati dushiduka badusesetse mu irimbi. Ibyo ngibyo byabagaho, ariko bajya kurangiza ati ndashima yose kuko amatora yagenze neza, nemeye ibyavuye mu matora, nabyemeye. Ariko wawundi uzaza avuga ati ibyavuye mu matora simbyemera kubera ko habayeho kwiba. Ntongoreka ku ruhande akoti mbera kuri ugende tuzizana ya mbera kuri zagenda igira gutya, tuzahereza imyanya ingahe? Ati nuko nguko si n'imyanya n'akazi. Philippe uriya uzagenda akicara mu akicara ate akaba ari we ugiye kwiyamamaza ku mwanya wa perezida wa repubulika, akicara mu ntebe wenyine, narayibonye mu ntebe wenyine, ntawe ubona nta murwanashyaka ntacyo. Ubu nguwo niwe ukeneye guhangana. Burya rero reka mbabwire, burya kugira ngo ibintu bigende neza, nibyo mbabwira ni FPR nayo yahagombye kuba iri kureba ikavuga iti kugira ngo igihugu cyubakwe neza, ntabwo igihugu kizubakwa n'abantu badashoboye, kizubakwa n'abantu bashoboye. Umuntu udashoboye n'umuntu udashoboye no guhangana mu bitekerezo, ni gute uzumva kuziyamamazanya n'umuntu udafite abantu? Uzabwira ngo cishwa nga gacishwa hanga, uzaza gushima ngo ya wamutsinze kandi ubizi neza uko byagenze, warangiza ngo rwose ngo ubu natsinze. Ni kaka uzasanga ibintu byinshi bizapfa mu iki gihugu, nani uzasanga
amafaranga ngo komisiyo y'amato ngo komisiyo y'iniyi yagiye kubaza abanaba amafaranga yarajimijwe imihanda y'iniyi yakozwe imari ya leta yaribwe kubera iki itibwa kubera ko ari ishyaka rimwe rizizunguruka n'abo bakozi baryo ariko haba hari irindi bihanganye uw'ishyaka ryajya rihereza umwanya yajyamo afite ubwo ati ngiye gukorera kugira ngo ishyaka ryacu ritere imbere rigumye rijye imbere ririya ritazadutwara imyanya kubera ko hari amashyaka ahanganye uzumve muri za Kenya ukuntu biba bimeze perezida ajyaho Afurika y'epfo agiye gukorera abaturage ishyaka rigatsinda rigiye gukorera abaturage ariko hari irindi riri kuryoga runono rya opozisiyo ikosa gatoya urahita uva mu murongo urahita ugenda haze mu abandi bose bari mu butegetsi kandi bameze batyo nicyo bita demokarasi demokarasi rero ikorera igihugu nta kuvuga ngo kubera ko ndi iki uzajya mu matora genyine nzahangana n'uriya muntu udashoboye ushoboye atazanjanje ngajya gutsindwa se wabyemeye ugatsindwa ubuta ukazaza nawe ugira ibyo werekana nawe ugatsinda gutyo niba ushaka ko igihugu ushaka cyubakwa igihugu kigomba kubakira ku bitekerezo bitandukanye kandi ukubaha iby'abandi ndumva ibyo ngibyo bibaye mugani wa mugabo nuko rero twiganire ku musozo ndumva turaganiriye nabwira ni Imana ibarinde kandi Imana ikomeze ibi hafi yanyu hafi y'u Rwanda n'Abanyarwanda dutsinda icyago dutsinda ikibi n'umubi ni mwiza rwa Silva rero perezida wa PS imbere kuri Kigali mu Rwanda ikiganiro nakagaruka ciao Imana dusenga irakomeye ni Imana itabura gusubiza ni Imana yumva amasengesho iyo Mana dusenga irakomeye.